Iri ni Torero Jovanisi riri hano mu mujyi wa Kigali Kimironko aho bita mwizindiro kakomeza hepfo gatoya munsi rusengero rwa DPR aho niho turi uyu munsi turi mu gihe cyiza cyo gusenga turi mu itara ryo kubana n'Imana dusabye umwuka wera nk'umuriri dusabye umwuka wera muyobozi dusabye umwuka wera w'ishambo kugira ngo ururukire muri iteraniro imbaraga z'Imana zongere zidukomeze kandi wongere utwende imaze drombe isinze y'Imana ikomeze iganse Jovanisi Family TV narayibonye nge ndishima nezezwa ko ni mahanga uza gukenera za gusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo Nukuri kose iriteraniro ririmo Imana. Haleluya. Use nkunyeganyego uvuge ngo imirimo yawe Mana wakoze ku buzima bwanjye. Uyu munsi naje kuguhereza ishimwe cy'icyo wankoreye mu bihe byose byatambutse. Shima Imana mutima wanjye we. Shima Imana mutima we. Shimimana, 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 mutima wanje we. Shimimana, shima, shimimana we. Na ubyibuke igihe wari urwaye Uwiteka akaza akagukiza. Haleluya. Ubyibuke nawe hari ibintu bikugoye ukabona Uwiteka kuremera amashimwe. Shimimana, shimimana, njyewe ndayishimye kuko mu minsi yashize umukecuru yari arwaye ikibyimba nako ndashima Imana ko cyabashije gukira mu izina rya Yesu tuvuge imirimo ikomeye Imana igenda ikora nawe uririmba uvuge ngo shima Imana mutima wanjye wibuke imirimo Imana yakoze ku buzima bwawe shima Imana mutima wanjye we shima Imana mutima we Ahari, ahari, ahari,
reka twongere tuvugeho umunota umwe tuvuge ngo shima imana mutima wanje amen haleluya haleluya tuzamuri cyubahiro cima imbazwa mwami wabana Shimimana, Jehovah Nisiwe. Shimimana, Mutima Wanjiwe. Turirimbane gucyo. Teraniro munyemerere dusenge nyakubahwa imana yabera mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana ihoraho iyi ni tariki y'umugisha tariki eshanu y'ukwezi kwa gatanu ni tariki y'umugisha ni tariki ikomeye ni tariki twongeye kurambura amaso biremera Ani tariki atubumbuye akanwa birakunda ni tariki numunsi mukuru kuko hari abatashoboye kubona nyamara twebweho turawurebye hari abatashoboye kuza mu nzu yawe kubera impamvu zitandukanye twebwe turawubonye iyi ni tariki Shobora gutanga gakiza ku bantu ni tariki shobora gutanga cyerekezo gishya ku bantu batari bamwe abyuka abanyamya baro barishima kubera ko ari tariki y'umugisha oh haleluya hano turi ku mudugudu ni torero rya Jovanisi hano turi nani kibaya cy'umugisha ah haleluya nahanutoranyirije kugira ngo hatangire ubugingo niyo mpamvu rero abitorero tugushimiye ko twashoboye kuhagera umwami wacu mana yacu tubera imana natwe turakubera abana kandi gahunda zose kuva kuri isaha adutangiriyeho kugeza ku materaniro aho ari busoreza saa sita twinjira muri konseri twe hariya hirya Iki gicamunsi cyose ni gicamunsi cy'umugisha ni gicamunsi kirema abitorero nibagukomera amashyi bagushimire nibagukomera amashyi bagushimire nibagukomera amashyi bagushimire ababyeyi baguha impundu kuko nazura zikwiriye ni zawe oh haleluya amahoro yose wanadukwiye biyaduhane n'abera mu izina rya Yesu amen duhagaze rero turimbane umuririmbyi wa magana tatu mirongo itatu na kane wambere hanyuma turimbane uwo muririmbyi abaririmbyi nizere ko mwamaze kugera haleluya haleluya Imana ishimwe cyane twagiye rero twagiye
Tuzamure haleluya kabiri gatatu. Haleluya! Subirayo. Haleluya! Ongera uzamure. Haleluya! Dukomere Yesu amashyi yarakose. Yesu murira mu myanya yanyu.